Ndagusuhuje hano ku rubuga rwa KN Radio, aho nk'ibisanzwe tubagezaho amakuru arimo aragenda avugirwa mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Mu karere ka Gatsibo humvikanye inkuru y'icamugongo, amakuru mabi cyane nyuma y'aho abanyerondo bahuye n'uruva gusenya ubwo bari bagiye gutabara abari barimo bararwana. Mu buzima busanzwe murabizi ko abanyerondo n'ubundi aribo baba bacunze umutekano w'abaturage muri karitsiye cyangwa aho batuye. Bumvise bano barimo bararwana baragenda barabakiza nk'ibisanzwe, gusa umwe muri abo banyerondo yahise yicwa n'uwo yari agiye gukiza. Ibikomeje kugenda bibabaza abagiye batandukanye bo hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no hanze y'igihugu cy'u Rwanda. Ubu uhise wibaza ati ese kubera iki uwo muturage yishe abo banyerondo, abo bari bari kumwe bo kubera iki batamukijije? Ese kuri ubu abaturage, inzego zigiye zitandukanye zirimo iz'ubuyobozi, iz'umutekano zaba zatangaje iki? Gumana natwe rero uyu munsi maze urebe munsi y'inkuru urabona ijambo subscribe cyangwa sabone, uhite ukandaho n'akazugira kaza nako ntugasige nako uhite ugakandaho. Icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya uba uwa mbere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa hano kuri KN Radio. Reka twitse gatonya ubundi tuze tubavira imuzi n'umusingo iby'aya mahano, iby'iyi nkuru y'icamugongo yongeye kumvikana muri kano karere ka Gatsibo. Reka nongere mbahe ikaze mwe mudahwema gukurikira amakuru ndetse n'ibiganiro hano ku rubuga rwa KN Radio, aho nk'ibisanzwe tubagezaho amakuru agenda avugirwa mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Mu karere ka Gatsibo humvikanye amakuru mabi cyane, inkuru y'icamugongo nyuma y'uko abanyamarondo bagiye gukiza abaturage bari barimo bararwana. Ubundi umwe muri abo banyamarondo ahita aburira ubuzima ubwo bari bagiye gutabara, abandi nabo bakizwa n'amaguru. Ibikomeje kugenda bigarukwaho hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga ndetse no mu bitangazamakuru bigiye bitandukanye bya hano mu Rwanda. Iyi nkuru ikomeje kugarukwaho n'abantu benshi cyane hano mu Rwanda, yabaye mu ijoro ryo kuri uyu wa gatandatu tariki ya 19 Ukwakira 2024 rishyira ku cyumweru dusoje, nibwo Nzabandora Cyprien kimwe n'abandi bari ku irondo mu mudugudu wa Nyagisozi, akagari ka Nyagisozi ko mu murenge wa Kageyo mu karere ka Gatsibo. Yishwe nyuma y'uko bumvise Iradukunda Claude ndetse n'umugore we witwa Marie Rose bari barimo kurwana, baza gutabara nk'ibisanzwe, maze uyu mugabo ahita atera icyuma umwe muri abo banyerondo. Ibyahise bigarukwaho cyane hirya no hino, abantu benshi batangira kwibaza impamvu uwo mugabo yishe uwo munyerondo kandi yaragiye kubakiza. Umwe mu baturage batuye muri ako gace yabwiye itangazamakuru ko abanyerondo batari ab'umwuga, bumvise uyu mugabo n'umugore we barwana rwabuze gica kubera amakimbirane basanzwe bafite mu rugo, baza kubatabara. Aha uyu muturage ubwo yari arimo araganira n'itangazamakuru, mu magambo ye yagize ati barwanye maze abanyerondo baraza barabakiza. Bamaze kugenda umugabo arongera afata umugore we aradukira aramukubita karahava. Nabwo irondo ryahise ryongera rigaruka kubakiza, maze umugabo asohora umuhoro ngo aje kubatema, noneho barirukanka bakizwa n'amaguru.
umwe muri abo banyerondo aba yihishe ahantu ntiyajya kure kugira ngo arebe umutekano wabo, bari barimo kurwana kugira ngo nibongera ahite yongera abakize. Wa mugabo aba abonye aho yihishe hafi aho, ahita azana icyuma akimukubita mu mutima, ahita abura ubuzima uko nguko. Ibi byahise bigenda bibabaza abagiye batandukanye bose bo muri ako karere ka Gatsibo, batangira kugira ubwoba nyuma yo kubona urwo rupfu rubabaje cyane. Uyu mugabo yari yishe umugabo mugenzi we ubwo yaragiye kubakiza kubera amakimbirane bari bafitanye mu muryango we n'umugore we. Iyi nkuru kandi yaje kuvugwaho n'umukuru w'umudugudu wa Nyagisozi witwa Sanzimana Bernard, aho yahamije aya makuru avuga ko uyu mugabo nyuma y'ibyabaye yahise yijyana ku murenge. Aha Sanzimana Bernard, umukuru w'umudugudu wa Nyagisozi, yagize ati barwaniye hanze aho bacuruza inzoga z'inzagwa, umugabo ahita amunaga mu nzu. Ubwo irondo riba riratabaye kubera umugore we yari yavugije induru nyinshi. Rihageze barabakiza, umugore nawe yahise akizwa n'amaguru maze arirukanka. Umugabo ahindukirana umwe mu banyerondo bari bahari kuko bari bazi ko byarangiye, maze asohokana icyuma agitera mu mutima w'umunyerondo. Ariko twahise tubikurikirana tuvugana nawe tuza kumenya ko yigejeje ku murenge, ubu yamaze gutabwa muri yombi. Uyu muyobozi w'umudugudu akomeza avuga ko uyu muryango usanzwe ubana mu makimbirane, asaba abatuye mu mudugudu asanzwe ayobora kwirinda amakimbirane ahubwo bakimakaza kubana mu mahoro ndetse n'umutekano. Uyu mugabo ukurikiranweho kwica umunyerondo yamaze gutabwa muri yombi, mu gihe nyakwigendera we yashyinguwe kuri iki cyumweru tariki ya 20 Ukwakira 2024. Inzego z'umutekano ndetse n'iz'ubuyobozi zihora zigira inama abaturage kwirinda umuco wo kwihanira, maze abafitanye ikibazo bakagana inzego zibishinzwe zikabafasha aho kwihanira. Nibyo ukunze gusanga bamwe na bamwe bibakururira amakimbirane bikabaviramo kubura ubuzima bwa hato na hato. Tubibutse ko iyi mukomeje gukurikira ari KN Radio, ishakiro rukumbi ry'amakuru yizewe mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Niba ari ubwa mbere ugeze hano, nyarukira munsi y'iyi nkuru urabona ijambo subscribe cyangwa sabone, uhite ukandaho, n'akazugira kaza nako ntugasige nako uhite ugakandaho. Icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya uba uwa mbere mu kubona amakuru ndetse n'ibiganiro tugenda dutambutsa hano kuri KN Radio. Mukomeze mugire ibihe byiza kandi Imana ijye ikomeza kubafasha mu byo muba murimo byose bigiye bitandukanye.